Mumeze neza cyane ibintu. Yes, hello bakunzi ba BC TV Show, ndibaza ko mumeze neza cyane, ibintu bimeze neza cyane nkuko muri ko murabibona. Ni Krista kuri mikoro za BC TV Show. Ni waramutse cyane, mwiriwe, bibonye nawe uza kurabira ikiganiro, ushobora mu gatondo cyangwa ukiraba ku mugoroba, bivana nawe uza kurabira ikiganiro. Ndibaza rero ko mumeze neza cyane. Ngira muko murabibona, mpagaze hagati y'abazungu babiri, muga uyunye niba abazungu baza ngaho bagakubitwa n'izuba bagaca birabura, uyu unye Kanongeye. Mpuye nabo kuri stade, twaje kureba match ya Musanze na Vision, aho dukomera kuvuga ku Mumena. Ngira muko murabibona rero, mpuye nabo, ndavuga ati Keriya ndamazi ino jezi yambaye, sinzi ngene ndamubwiye, ndavuga iyo jezi wambaye wa mukobwa. Sigenda. Inshuti yanjye ngaho duhuriye kuri stade. Umeze neza? Meze neza. Waje gukora iki hano? Naje kureba match. Match yihe? Vision na Musanze. Nukuri bivuze? Nari nabivuze. Nibagiwe, umva. Nari mbizi. Wari ubizi? Kera meze neza, meze bon. Neza cyane. Ko abantu bamaze kumenyera kera kuri mikoro zacu, sibyo? Ariko aha ni mu rugo. Aha ni mu rugo. Ariko njye ntunguwe no kumubona yambaye ino jezi ke, iyo jezi bite? Iyo jezi bite? Nzamutsungura. Iyo jezi bite? Nsigaye ndi umufana. Oyo, izina ry'Imana. Inyuma ya kamera turi kumwe na Wizi 250, urashobora kumurondera kuri Instagram, niwe muntu utuma amashusho ya BCTV Show abageraho neza, afata amavideo mu mariage, muri ma diplôme, mu ma reception, ibintu byose ushaka urashobora kumutumira. Kose kajyanye na kamera. Ya, akantu kose kajyanye na kamera, kera niwe wanjye. Akantu kose kajyanye na kamera uwo murondera Wizi kuri Instagram. Cyane. Na nimero ze ushaka wotubaza tukababwira. Bro, umeze neza se? I'm good. Ni ukuvuga ngo aya mabara hari ukuntu mba mbona hari ukuntu Zaba bitajyana. yantengushye. Yagutengushye. Oya, ntabwo namutengushye. Urashobora kwibwira abakunzi bacu? Nitwa Patience, nkaba nawe ndi umukunzi wa BCTV, nkaba nifuza kubona nawe. Yes, ni abantu babiri, murabona ko umwe yambaye Rayon, undi yambaye APR, nuko yanze kubinyegeza. Ni Nawe imbusane. ariko inkweto n'umupira. Inkweto ibyo bireke rwizi, byihorere, reka nukose inkweto ntabwo ari ngombwa. Ni black. Barabizi, barabizi. Murazi aho mpagaze. Barabizi ahantu mpagaze. Ntabwo twahita twagenda tubasubiramo, ariko araje. Byahuriranye. Byahuriranye, bisanga nyine meze gutya. So bro, twihute kugira ngo mbashe kuganira n'abandi. Ikibazo kimwe hanyuma twikomereze. Yeah. Mbwira abakinnyi batanu bo muri APR. Raba muri kamera. Batanu bo muri APR harimo Ojera. Ojera no muri Rayon. Jesus! Hey! Harimo Ombarenga Fitina. Reba muri kamera. Ombarenga Fitina, hakaba harimo n'ubundi nzi. Umuntu yitwa Nigena Clement ni umukinnyi wo hejuru. Nigena Clement ni umukinnyi wa APR. Umuntu witwa Inshuti Innocent ni umukinnyi wo hejuru. Wa APR. Mwese ko waravuze ngo uzi kubonga zumwe. Umuntu witwa Kwitonda Rebecca ni uwo hejuru. Ni uwa APR. Mwese kuri kubyakoze umukinnyi. Ah, pasira nawe uri kutubuza. Hari ukuntu amazina yabo iyo yavuze. Ibintu arimo ntabwo tubizi. Ibintu urimo ntabwo tubizi. Yewe ndi umufana, ariko ntabwo ari wangu w'indani. W'indani. Twigendere kwa Keria. Keria. Iyo jezi se? Jeze nyine ukabona abareyo. Raba muri kamera. Abareyo. Ubu turi gufana Rayon. Okay, Keri, nawe sindi bukurambire, sindi bukubaze ibintu byinshi cyane. Mbwira abakinnyi batanu bo muri Rayon Sport uzi, kandi urambwira n'amazina yose. Twagiye. Uwa mbere ni Charles Bar, uri kumva? Uwa kabiri ni Mucyo Junior. Inde? Soko tubiri. Nyine kugira ngo numve inde. Didier. Ehe. Uwa gatatu. Uwa gatatu batubyaye. Ni Abdul. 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 Uwa kane. Batubyaye Abdul. Uwa kane ni Undi ntabwo muzi. Joaquim. Joaquim. Ntabwo Joaquim rero ntaryibagirwa kakahava. Uwa gatanu Bugingo. Chikote. Kugira ngo haze akazina kamwe akandi wumve kari gufurayira. Bigaragara wa gatandatu yabura. Bugingo. Kim. Bugingo Akim. Uwa gatandatu uw'inyongeza. Gatandatu. Okay, reka ngufashe noneho nzajya Kandi mvuga. Reka noneho njye mvuga. ndamuzi, wari wabona umuntu n'isura uyibona ariko izina Isura imeze ite? Isura yagurutse. Ni umuntu umunanutseho gato. Usa nk'unanutse. Yego. Umuntu w'inshuti na Mucyo Didi. Ganijuru se? Oyaha. Umuntu w'inshuti na Nanuza na Didier. Uri sure ko utamuzi? Umuntu wari uteka. Umuntu wari uteka. Ah, Roger Kanamugire. Roger Kanamugire. Bari ibintu. Reka noneho mborohereze mwese. Nzajya mvuga umukinnyi, mvuga izina rimwe, muvuge irindi. Mitima. Isaac. Aho ngaho rero turatsindwa. Aho turatsindwa twese. Serumogo. Cyangwa umbwire. Njye nta kandi nta na kamwe ndi bukore. Tuyisenge. Yagiye gukina hanze? Ni ukuvuga muri Rayon. Arsene. Ntawe uzi. Nawe ntabwo umuzi. Guys, bakunzi ba BCTV show, abana uko mubibona bapfunyikiye, usanga baje hano kuri stade kureba Migi, ngira bari baje kwirebera Migi, ariko byibuze Kede yawe murumva ko abakinnyi bo muri APR imbere cyane muri Rayon Sport ashobora kuba abazi. Ndabashimira cyane ko mwemeye ko tuganira. Murakoze cyane. Tuzoba dusubira. Tuzagaruka. Muzagaruka. Yes, ni Christian nyine ntibisanzwe nkuko muri kumurabibona. Muye rero n'agacuma nabwiye ko sinzobaha agahenge vraiment nzoguma nzana. Duhuye n'agacuma n'umufana wa Rayon Sport, duhuye atisize irangi. Ni umukunzi wa football kuko urumva ntashobora kugaragara kuri match za Rayon Sport gusa, ama match yose aba yariho. Nabwiye ko turi kuri match ya Musanze na Vision, aho Musanze imaze gukubita ibitego 2 ku busa na Vision. Turakwakiriye kuri kamera zacu. Murakoze cyane. Meze neza. Njye ntabwo nari nzi ko match zose zitabira. Match zose ndazitabira. Ni match ubona gute na cyane cyane ko Musanze muri shampiyona igice fazare yatangiye iyoboye amakipe avuga ati Musanze imeze nabi, muri kano kanya twatuna iri gutsindwa na Vision bimeze bite? Buriya ngewe byantangaje kuba mbona ikipe ya Musanze hano nkabona nta n'umuyobozi n'umwe uhari. Ni ikigaragara ko harimo ikibazo. Kandi Migi ahari. Oya, ndavuga muri staff, reba nk'abafana nk'abamufana bita Cangirangi ari he? Ko Musanze nubwo yaba yagiye gukina umukino wa gishuti atari igikombe cy'amahoro atari n'icya shampiyona, Cangirangi abahari. None nta n'umufana n'umwe Musanze ifite. Nk'ikipe ikomeye nka Musanze muri fazare ibyo yakoze rwose ntawe utarabibonye. Ukeka ko ikibazo ari iki? Bafitemo akantu badashaka kugaragaza ariko bafitemo ikibazo. Harimo ikibazo rwose kuko no kuri benshi biragaragara. Abantu ngira ngo baraza kutwereka inyuma ya kamera, turi kumwe na Wizi araza kutwereka kuri benshi ya Musanze ukuntu bimeze, ariko nuko mbona match igiye kurangira. Twibandanize twiganire nyine ku bindi ku buzima busanzwe wenda muri football. Ku mugoroba habaye match ya Rayon Sport yahuzaga na iriya match ya nimugoroba ngewe habonetse nk'ishyaka rike, ntabwo mvuga ko ari ryinshi kuko ni match ya mujyanama, sibyo rwose ni match ya mujyanama. Ibyo yakoze ibitego 4 byabonetse twabishimye, gusa ikintu ngiye nshishikariza ni uko abafana batakita ku magambo ari kuvugwa ari hanze, kuko bakunda Rayon ni n'abafana bayo. Nibaze dushyigikira ikipe yacu kuko abaza bose bashaka kudusenya badusanzemo bazanadusiga tuyisigaremo. Uko byagenda kose dukunda Rayon, byagera kuri njyeho n'amaraso yanjye n'ubururu n'umweru rwose. Amahirwe uha ikipe yawe yaba muri shampiyona yaba mu gikombe cy'amahoro, urabona bizagenda? Oya, ntiducike intege pe, ntiducike intege. Hari abari kuvuga ngo Rayon Sport gutsindwa ngo na Gasogi byase bikura ku gikombe ngo byararangiye. Ayo ni amagambo kuko uribuka ko APR yegeze kugira amanota 11 nimba atari 14, tuyapanguramo ibyo byose birashoboka. Ntabwo ari amanota ngahe rero APR ifite yantera ubwoba, turacyari muri kuruse. Ahubwo abafana nibashyigikira ikipe yabo. Ikipe dukunda twihebeye tugomba kuyishyigikira imbaraga zacu zose, aho igiye hose tuba turi kumwe nayo, tugomba kuyishyigikira ntibacike intege kuko shampiyona iracyari ndende, umukino umwe ntabwo waguca intege. Hari mbega nawe hari icyo uvuga ku magambo yashize? Ariya magambo perezida yavuze, reka nkubwize ukuri, njye ndi umufana, ndi umukunzi wa Rayon, mfana Rayon Sport, urwego rw'ubuhuriga cyangwa rw'ubukunzi rwararenze, noneho mba umusiporutifu. Ndakubwiza ukuri pe, banza n'umuyobozi w'igihugu nimba yabyumvishe atishimiye ariya magambo perezida yatangaje. Gusa sinshyigikiye abarwana. Nibyo nagira ndakubaza, mbega mwebwe ntubona ko mufite ikosa nimba ikipe itsinzwe gusagarira umuntu ukamusimbira ukamukubita ngo nukunga ikipe ngo yatsinzwe, mbe ubwo nabwo nibwo twakwita ko ari football? Nibyo muri football habamo gutsinda, gutsindwa no kunganya. Kuki mwumva ko gutsindwa ari ikintu kiba cyabaye cyatari cyatuma mu Rwanda? Ubu se Barca ntiyakubiswe bine na Real? Bararwanye se? Ntabwo bigeze barwana. Ndanenga umuntu wafashe buriya, nimba ari abantu tunagira bitonda, sinamenye Patrick aritonda pe. Umuntu wamusagarariye yakoze ikosa. Umuntu ukubita ubuyobozi na ribu zirahari na leta ntibyemera, n'umwana wabyaye uramuhana akajya kukurega nawe ubwawe bakaguhana. Ntabwo nshyigikiye abantu barwana, ariko bitavuze ko perezida yavuga ariya magambo nk'umuntu uyoboye ekipe, ari amagambo rwose pe. Ntawe udakosa n'umujinya no kuba umuyobozi mugenzi we yarasagarariwe, ririya ni ikosa pe rikomeye, ariko nawe ni ukuri pe. Abareyo turi ikipe y'Imana nk'uko babivuga, tugomba kurangwa n'umuco, tukarangwa n'ibikorwa. Umuntu warwanye ndamunenga. Ikindi kintu nabonyemo, babeshyeraga abahuriga bisiga amarangi ngo nibo bajya kurwana, ngo nibo bateza akavuyo, bo ubwabo uko bari bicaranye muri VVIP nibo bisubiraniyemo rwose. Bari muri VVIP, ntabwo bari abafana basanzwe nkatwe twisiga amarangi. Gusa byoho ubutumwa nshaka guha umuntu uwo ari we wese washaka gusenya Rayon, azakora icyaha muri Rayon, ariko n'Imana mu ijuru izakimuhanira. Ushaka gushuka abafana ngo ushaka gushuka abafana ngo nibagende bakore ibi, wowe mukurira inzira ku murima mubwira ati aribeshya. Mbere y'uko ujya gutegura ikintu, ujya gutega umugabo mugenzi wawe, jya usiga imbaraga zigusubiza inyuma. Abarwana rwose bihangane, bagarukiraho amakosa bakoze, anasange uwo bakoreye ikosa bamusaba imbabazi. Ni ibintu byumvikana, ngira ngo message arayitambukije kandi message ikomeye. Ibyo bintu muri kuvuga byo gutuma abafana nk'uko utari mwiza, nibaze ko atari sawa cyane. Ikipe ya Rayon Sport ni ikipe y'abafana, ikipe y'Abanyarwanda, ndibaza ko ibyo bintu bizarangira. Ahubwo tugushimiye cyane Gacuma ko murakoze cyane.